Ko namu Shanera se niwe muri bwica uyu munsi? Mbasha ntuzurize utu tuntu, hanyuma ibyo murimo ntabwo bizabahira. Ku munsi byabagarutse muzarira nk'abana bato, muzifuza ko isi yabamira bitagishobotse. Kandi noneho mumenye ko iminsi yanyu iraburaho n'umunsi ntushira nkorera ibyo bintu. Ariko ninde wakujya kuba duteye ubwoba? Gabanya umujinya. Po, Sekibi, sekibi we, waramemukiye. Oya, gezaho, gezaho po. Ibyo ntabwo bikwiye umugabo wiyubashye nkawe. Urababaye ndabizi, ariko gezaho. Icara hano vuba. Gezaho. Urarira se urarizwa n'iki? Ntega amatwi. Nta soni? Ntega amatwi. Cyakora uradushebeje. Wowe bite byawe ubundi? Wowe waje uturuka he? Ibi ni ibiki? Murongera muhakane. Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Ibi ngewe ni ibiki? Ndagira ngo nonaha musobanurire ibyo ari byo, nonaha musobanurire ibyo ari byo. Koko. Ndagira ngo mubisobanurire, ndagira ngo mubisobanurire. Uburere wabukuye mama, uradushebeje. Ndagira ngo mubisobanurire nonaha, na mukuru wawe ahari, na mukuru wanyu ahari, urumva? Mubisobanurire nonaha, mubwire ibyo ari byo cyangwa mbatemagure njyewe. Ariko si uburari, urarizwa n'iki? Ndashaka kumenya. Wowe gufuka mugasaba imbabazi. Vuba nonaha, ndashaka kumenya. Nta n'isoni reka. Ibintu nshaka mubisobanurire, musobanurire. Ndagira ngo uri musaza wande wowe? Musobanurire ibyo ari byo. Ndashaka kumenya ibyo ari byo nonaha, ndashaka kumenya ibyo ari byo. Koma, ako. Ibi ni ibiki? So mbaza wowe, ibi ni ibiki? Ibi mbonye ni ibiki? Po, mbabarira. Ibi mbonye ni ibiki? Po, ihangane. Nyobora. Ibi ndabona ni ibiki? Ibi mbonye ni ibiki? Po, ihangane, ihangane. Nzi ko usanzwe unyubaha. Nyumvira, nyumvira pe, gabanya umujinya. Ntabwo natekerezaga ko ibi Ndabizi. mu Birababaje. nzu iwanjye, mu rugo iwanjye, mu nzu iwanjye. Ni urukozasoni pe, ariko ihangane. Mu nzu iwanjye, inzu yanjye yabaye lodge. Ntimushobora no kwiyubaha ngo musohoke mujye no hanze. Inzu yanjye yabaye lodge imbere y'umwana. Ro. Ha? Imbere y'umwana. Ndagusabira imbabazi kandi nkagwanya ni Mu nzu harimo umukozi. Ko wananiye kuba. Burira, ntabwo nzongera. Reka mbabwire, ntabwo biri burangire gutya. Mbikoze bino kugira ngo ubirebe, kugira ngo ubirebe nka mukuru we. Ejo Ko ntuzi no gusaba imbabazi. Nonaha simushaka mu rugo rwanjye, nonaha simushaka mu rugo rwanjye. Nawe mumvire mu rugo rwanjye n'akazi kanjye, muve mu kazi kanjye, muve mu rugo rwanjye, muve mu kazi kanjye nonaha, ubu tuvugane, ubu tuvugane. Ngo bizongera ni ukuri, mbabarira, mbabarira, narashutswe. Ubu Ntabwo tuvugana, ubu tuvugana, s'il vous plaît, ndashaka mumvire mu rugo. Po, gabanya Nonaha. umujinya. Uzonda ajya hehe kuko wambabarira? Ntabwo bindeba njyewe, ntabwo bindeba. Umwana Bindeba. wawe. Ntabwo bindeba. Gerere mu mwana wawe. Musohoke nonaha. Nawe kandi kwanza mujyane, nawe mujyane kwanza. Mwese musohoke mu rugo. Tujyane mu nzu ubanza ugabane. Vite musohoke mumve mu rugo nonaha. Ibyo mukeneye muzaze kubibaza undi munsi. Cyagarura mama akaza akakureba Flo. Yewe Niki ntaguhaye? Wambabariye kukumva nk'ijambo ubuvuze. Ibi uri kubikora kugira werekane ko ntacyo nakoze kugira ngo nkurebe. Yambabarira. Flo urahemukira umugabo nk'ukoro. Mva iyo mbimenya ntabwo ibintu ari kubikora. Niba kugisha inama byibuze bari kungira inama nzima. Murumuna wanjye kuva ajya ugendana n'ingegera. Iriya ngegera wikuye Flo kugeza ubwo ije kugusenyera. Nari nubwo nari nakwiriye kubabarirwa. Ariko ubabwire nibatigaragiye mukuru wanjye ntushobora kunyumva. Warabikoze ndaguhana. Ntacyo nakoze kugira ngo nguhane Flo. Murumuna wanjye nihe satani yaguteye kugeza n'ubu ujya kubeshya ko ngufite musaza wawe koko. Ndakwinginze wifatanye n'ibibazo. Nta muntu umenya ndi. Ndabizi nanjye naguhemukiye pe, ariko mbabarira unyumve nawe ndifite ukunyumva. Mbere yanjye yanyirukanye. Yakwirukanye mu rugo rwe no mu kazi ke. Uriya mwana uramurera ute? Ugarutse mu rugo ngo nkurere? Mbabarira ungirire impuhwe, niwe mfite wenyine ushobora kunyumva. Basi ugende usubire kwa Paul umunsabire imbabazi. Ndaturuka he nsaba imbabazi Paul? Ndahera he nsaba imbabazi Paul? Oya koko iyo wihangana se basi mukajya muri hoteli mu nzu ubamo n'umwana wawe. Ndemera amakosa yose narahemutse pe, ariko mukuru wanjye mfite nsigaranye mbabarira unyumva mbabarira sibyo? Nanjye ubwanjye nikoze ndagikizwa n'iki we? Nanjye no gutitira ndumva ndumva ndababaye. Sinzi ikintu ushobora gukora. Ntabwo nari nzi ko umugore wanjye yankorera ibintu nk'ibyo na. Ihangane bose, ihangane. Icyo abagabo baberaho, ariko nubwo ibuye ryakwica isuka ryabanje kugaragara. Umunyagwega namuvanye. Urebye ubuzima namukuyemo. Ntabwo mbyumva. Ahubwo ngo mwihangane. Ndi gusobanukirwa ntabwo ari byo. Ibintu nabonye ntabwo sinzi ko ari byo. Rega nyakibi ntirara bushyitsi nubwo barenzagaho, ariko igihe cyagombaga kugera. Nawe ukabibonesha amaso. Rimwe niyumvisha ko bishoboka. Nyine wowe wabanje kubyumva nk'imigani, tukajya tubikubwira ukumva ni nk'umugani turi guca, ariko ubu noneho nibwo wamenya ko tutavugaga ubusa. Nagiye nkubwira kenshi nkagusanga, ntabwo ari uko nabaga nkwanze cyangwa se hari ikindi kibazo nifuzaga muri iyi kampani, ariko aho bigeze njye uko mbyumva. Uriya mugore yaramvunnye. Ntabwo nari nzi ko ushobora kumpemukira bene aka kageni. Ihangane bose. Ntabwo natekerezaga ko yampemukira gutya. Birumvikana. Azanye uriya mushenzi ngo ni musaza we. Nta Musaza we, njyewe nabibonye kare. Umva nkubwire. Nabibonye kare burya ubwo najyaga. Kugeza ubu sinzi ikintu ndi gukora, ntabwo nzi ikintu ndi gukora kugeza ubu ngubu. Oya. Abanyarwanda ubundi turi intore, ntabwo rero dushobora kwibona n'ibisubizo. Gusa numvaga jyewe singuhana, sinanaguhanura, ariko uko mbyumva numvaga habanza ugafata umwanya wo kwitekerezaho no gutekereza ku cyo wakora. Nicyo kintu cyonyine gishobora kugufasha. Gusa wihangane. Bimeze neza. Wihangane. Ndumva nameze neza. Wihangane, biraza kugenda neza. Sinzi ikintu ndi bukore kugeza umwanya, sinzi uko ngiye kubigenza, sinzi uko Ubikore ngiye gutyo. gutwara ibintu. Ubikore gutyo, nubigenza Sinzi ukuntu gutyo. ngiye kubaho, sinzi ubuzima bwanjye uko bumeze. Birashoboka cyane. Mfite ikibazo. Birashoboka cyane. Ngo sinkwigisha icyo ugomba gukora, gusa ngo n'urushishi rwahanuye inzovu bitangana. Ikindi ni uko nzi neza ko uramutse ubigenje gutyo, ugafata umwanya uhagije wo gutekereza ku cyo ugiye gukora, bizagenda neza. Mbere y'uko Bibiliya iravuga ngo umutima w'umunyabwenge, ngo akanwa k'umunyabwenge kaba mu mutima, ngo naho umutima w'umupfapfa ukaba mu kanwa. Rero biba byiza iyo wabanje Ntabwo gutekereza. natekerezaga ko Florence, ntabwo natekerezaga ko ashobora gukora ibintu nk'ibi. Sinatekerezaga ko bishoboka. Ni umuntu, ariko nta kundi. Ariko ukuntu banasuzugura mu nzu iwanjye, mu nzu iwanjye. Ibyo navugaga ngo nyakibi ntirara bushyitsi, ntabwo irara bushyitsi. Buriya bageze aho bata control, ikibarimo kirabayobora, bo ntibari bagishoboye kukiyobora. So rero uri umukoresha wanjye, twabanye neza nubwo biriya byose byagiye bibaho, nkibwa amafaranga, bakaduteranya, nkagira gutya, nkagira n'aho waza kumfata mu mashati. Urabyibuka ndi muri ofisi, biriya byose narenzagaho si akazi, nkihangana kubera urukundo nkunda kampani. Rero ntabwo nari gukunda kampani mwebwe mbanzi. Numvaga icyo mwamfasha, mwafata umwanya mukabanza mugatekereza neza ku cyo mugomba gukora. Nimugikora mwabanje kugitekerezaho, bizagenda neza. Bigiye kugenda, sinzi uko bigiye kugenda. Mwihangane, reka nkomeze akazi. Ibyo mu kazi. Mwihangane cyane kandi nta kundi, bibaho. Sawa. Yewe yewe. Komera komera. Muraho neza. Amakuru. Muraho madamu. Amakuru. Ko mubyeyi. Ibintu ntabwo byoroshye. Byagenze Ibintu byazambye. Byagenze gute? Kandi byose ni wowe. Musubiranamo nk'abana. Wowe iyo mbimenye pe. Ese chérie, waretse kwicuza, uri mu biki koko? Siko nanjye urimo uranca intege. Nahoze mbivuga. Gusa urabona ari buri njye gihe cyose. wishimye. Mbese byagendekeye gute? Ibyacu birapfuye we. Ko wagira ngo ahantu muri ntabwo umuhanda. Hano ntabwo ariho baza kwicuriza, ntabwo ari ku ntebe ya penitentiary. Byose ako ibi byose ntabwo yabikubwiye. Ubu kuki ibintu n'undi twabikoze? Ndebere. Aho yewe we, umva rero ukuntu ibintu bimeze. Twafashwe. Ibintu byanze byanze byanze. Mwabigize mute? Mwafashwe mute? Mba mwibye amateke bava. Ah, se wowe ibyo kujya ntabwo uri kubyumva. Mwafashwe mute? Bakujya baducukura amateke. Munsobanurire nyine. Ibyo uzamuhaye se ntabwo wahita wumva ibyo babafashe. Umva rero, Paul ibyacu byose byose yabimenye. Ubu tuvugana turirukana. Urumva? Ahubwo umva ikintu twifuza. Adufashe tutaramuha wa muti. Urumva? None mukaba murimo kuntakira ngo mwafashwe, ubwo se amakosa n'ayanjye? Umva nyine, ikintu ugiye kudufasha. Mumbwire nyine mbafashe, muve hano nisekurire umuti, dore hari abandi bawukeneye. Umva rero, ikigaragara ko njye nk'umuti ntibishoboka. Uribuka ko wambwiye ko ari njye ugomba kumuha umuti? Ni gute umuti yawunywa atari njye uwumuhaye, kandi uwo muti ugakora? N'icyo nicyo kibazo mufite? Urumva ikibazo? Ikibazo icyo tuzabwira ntabwo tukigezeho. Urimo kandi gusobanura. twarangije kudufata, ntabwo twabona uko tubiba tukibikoze. Baba we! Nimba mwaba mutabona uburyo mwaba mukibikoze, nko kwitotomba, ahubwo nimwumvikane hatagira uva mwundi, ahubwo ngewe mbabarize, urumva? Chéri, watuje, watuje. Byose ni wowe, byose ni Hano wowe. ntabwo rero, hano ntabwo ari mu rukiko. Watuje. Aha ntabwo muhazi, ntabwo hano ari mu rukiko. Tuza. Nimutuze mwumve ikibazo cyanyu, nanjye mbabarize ibukuru uko bimeze, mbabwire nimba bishoboka. Mwe murimo gusakuza, ntimuramenya ukuntu. Ngaho se tubarize vuba, gira vuba. Undindire gatoya nze wampa akayira ukampigamira. Ntabwo bitinda se? Oya, ndaje ko sinzi, mbabarize ibukuru bamenye uko ikibazo kimeze, ahasigaye bababwire. Umva nkubwire, wowe tuza, sibyo? Namaze guhamagara nyir'inzu hamwe n'abaga, urumva? Ambwira ko inzu atarayitanga. Urabizi ko ibintu nari nabifashe mbijyana hafi aho ngaho. Nangije guhamagara abatipe b'inshuti yanjye, babwira bafate ibyo bikoresho babisubize muri iyo nzu, urumva? Nangije no kumwohereza amafaranga kuri telefone. Humura rero, turaba tubanye hehe? Muri ghetto, nta kundi. Umva rero Ibintu uri mbabwire. kunshinja, ibintu unshinja. Murimo kumva? Ninjye? Mwumve se, mwumve. Sekibi, sekibi we, waramemukiye.